mina mahire Abedi ni boyfriend wiwe niba ntamubeshya araza kubikonfirma ni rutayizamu ikipe y'igihugu amavubi akina muri Zambia uyu munsi yavuye mu Rwanda avuye muri Mukura mwamenyanye gute nari muzi kuko namubonye bwa mbere aza hano ku kazi kuri TV 10 ndamubona nari nicaye kigano cyane kitaratangira ndamubona ndavuga wow ramungu ni mwiza uko birikoze ubwo niho yaraje ariko ntago twavuganye bari abasore ntago yari umwe yari kumwe n'abandi bakinnyi ndavuga n'umuhungu ni mwiza ko sinabitindaho sinabitinda arazamuka aragenda ubwo niba interview arakora arangiza amanutse ndongera ndamubona birangiriraho ntabwo nabitinzeho urumva gusa nari nabonye ndebyeho bona nabonye ari sawa kuko kundi nyine ubuntu n'umuntu ni mwiza ukabona wenda ni mwiza amaso yawe ariko subitinda none sinari kubitindaho nkagira ngo mbwa bite mpa nimero hoya oya ntago ari byo byari bindi mu mutwe naramubonye ndavuga ndabona ari sawa gusa birarangira hanyuma aragenda ubwo byari rimwe mubonye ubundi bwa kabiri twa nayo ngiye kuri lunch hano Kigali Height ndahamusanga nawe yari yaje kuri ndamubonye naramubonye urumva hanyuma naho ngaho muzi ariko tukaba tuvuga nkazamubona ariko tutavugana nkamubona n'ahandi hantu cyangwa mwumva kuko radio yacu by'imikino cyane nta kuntu nari kuba ntaramwumva nuko ariko ntitutavugana nkazambona ni mwiza rimwe sinzi ukuntu ntabwo namufollowinga kuri Instagram nagiye kuri Instagram ndariya ndavuga nari ngiye kuri search kwa kundi wahita kuzanira amaposti y'abantu batandukanye niyo waba utabafollowinga mbona ifoto ndavuga ariko iyi foto wajya kuyireba urumva ndagenda ndayire mbona ni nziza ndayi liking ariko mbona ni nziza cyane ndavuga ariko reka mu stalking ubundi no muntu nindi ntabwo nahise nibuka ko ari we nabonaga yahindutse imisatsi nyine mbona nyine yari yahindutse ukuntu ntabwo namwandikiye nahise njya ku mu stalking kugira ndebe andi mafoto iyo ngiyo nayo nyikunze ndavuga reka ndebe andi mafoto ndayareba mbona ni meza mbona ni menshi ariko ndajya manura kugira ndebe mbona ni meza narayikinzemo amafoto nk'atatu cyangwa n'ahari urumva nderekeraho ntabwo nari ndivuga ngo wamuvugishe kiwoya mpita nanava onulayini ngiye kubona mbona ingarutseho mbona yanyandikiye urumva mbona yanyandikiye yafashe screenshot y'izo like nakoze arayinyohereza arambwira ngo merci ndamubwira de rien birarangira ahita anyohereza nimero ye ndavuga oya byahise birangirira aho ngaho urumva ndavuga nari nzi ko n'umushuti wanjye ndamubwira ati mva ndireba n'umuhungu ameze gute ngo ni mwiza nubwo si ukuki atari kunsaba nimero n'umuhungu ukuki atari kunsaba nimero kuko njye ntabwo nari kuyimusaba urumva kuki atari kunsaba nimero nsubiyeho nsanga mbwiye biteye amakuru nawe yarambwiye ngo nyine yari asanzwe ndeba ariko atari kumvugisha aravuga ati reka muhe nimero reka niyo kumubwira ngo wampaye nimero ahubwo amiye ndavuga ntabwo mwandikira tu nanjye muhe yanjye nawe nyandikire nabishaka urumva hanyuma ngiye kuri WhatsApp nsanga yanyandikiye dutangira kuvugana gutyo dutangira tumenyana gutyo hanyuma ntabwo hashize igihe kinini n'umwaka ushize 2019 urumva hanyuma twahuye rimwe mbere y'uko nyuma hanyuma ubwo nyine tumenyana uko twamenyanye muramenyanye mwahuye rimwe of course muhura ni bwa mbere nibwo yakubwiye ko agukunda cyane ubwo we wabimubwiye ntabwo ari bwa bindi byo kumenyana gusa ko n'ubwa mbere twari tugiye guhura bitari ryari rero yarituye cyangwa we warituye ni muri uyu mwaka n'ubundi ushize 2019 muri mukwa karindwi ahari mukwa karindwi niyo nibuka neza yakubwira ati burya atari kubira ntabwo ndi kubyibuka arabyibuka we nibwo yatangiye kubimbwira yarakwemvise kuri lunch cyangwa yatangiye kubikubwira kuri chat yamaze kugenda yari yaragiye muri Zambia aho akina yagiye atabimbwiye hanyuma rero
komeza kutuvugana bigera arabimbyira ariko nicyo giye mu kwa karindwi nyine nibwo arabikubwiye kandi dusubije inyuma twibuke ko ne wa musore mwiza wabonye inshuro zose kuvuga tu musore mwiza abikubwiye wigeze udoubting nari nabonye ko ari mwiza ko ntabwo nari navuze ngo ndashaka ko dukunda nuko nta kindi kintu na kimwe nari muzo ntabwo rero umuntu gurutse yituvuga ngo ndashaka ko dukunda na ibiki hanyuma rero abimbwira nayo imaze kumenya twaraganiraga kenshi ibintu byinshi bihagije byo kugira ngo umenye umuntu neza mbega ko yashaka kumenya nayo mbishaka twaribwiranaga bihagije umva hanyuma abidi nyine arabimbwira ariko numva ntabwo biri kuvamo neza numva ntabwo biri guhura neza atari uko wenda ari umuhungu usebye ahantu ahariho hose ariko numvaga bitari gushoboka natekerezaga ko dushobora kuba tujya kungana avuga se uyu muhungu twakundana bikavamo gute nkumva ntabwo byashoboka rimwe ndanamubwira ati ngiye mbabona uri umwana niko namubwiye ariko yarandakara avuga ati oya ntabwo ndi umwana avuga se ngiye mbona uri umwana se ufite imyaka ingahe urumva nari nyizi yari yarayimbwiye mbere nyine ariko niyo mpamvu numvaga nyine bitari buvemo ubundi ngiye umukobwa wese batazakubeshya abashaka at least akunda n'umuhungu umurusha imyaka niyo yabitatu ariko ukumva ko basi irimo iyakurusha urumva ntabwo twanganaga numvaga ndusha ahubwo we nabonaga afite na complex agashaka nko kumbwira kandi usa nk'imyaka nk'itatu cyangwa nk'ibiri kujya basi yumve ko mbyumvise ariko n'ubundi nkambizi kandi usa umwe gusa nkavuga ati ibi ntabwo byashoboka kabisa mu mutima wanjye ntabwo byashoboka ni ubwa mbere byari kuba bimbayeho ndavuga hoya ngewe ubundi nkunda umuhungu unduta mbibone neza kandi utatu ku buryo numva ko hari ibintu byinshi byinshi andusha cyane pe urumva rero none yari aje ari kontrere urumva ndavuga wapi mbona uri umwana ariko nabibwiye muri blague nawe ntabwo byamubabaje cyane ambwira ati se kubera iki kubera imyaka yawe aransobanurira ibintu byinshi bifata n'igihe nyuma kubera nyine kwa kundi ugenda umenya umuntu cyane mbona ibyo bintu ntabwo ari byo ndibuze kwitaho cyane kuruta ibindi byiza ndi kubona ndavuga reka nigumire aho ngaho ukwamiye aho ngaho uyu munsi ni umusore mukundana niho umusore dukundana aka kanya abantu bose babyumve niwe arebaga televiziyo nkavuga ngo Josiane ngo urumva afite umuhungu bakundana yitwa Biramahire Abedi cyakora nugenda ukabona amashoti atera wayatera ukabona freshera afite uzifite uzaza kompete bajya bavuga ko abakobwa bakunda abakinnyi ntabwo wamukundiye ko ari n'umukinnyi ikajemo ahubwo ngiye buriya ntabwo mbikunda usibye n'umukinnyi n'undi uwo ari wese w'umusitari ntabwo bano babishaka bashaka undi muntu atari mukina na kimwe gisa gutyo abasitari baraguhamuye cya gihe oya ntabwo sinzi impamvu atari byo nkunda mba nishakira undi uko uhuye nabo mbere ufite ubuzima butandukanye n'ubungubu nzi mpora mbona buri munsi utekereza ko bose bameze nka babandi baje mbere ukitangira guhura nabo kugeza aka kanya kubera ukuntu ngenda mbana nabo benshi mbabona ukuntu bameze ntabwo ntekereza ko bose ariko bameze buri wese abafite uko ateye nyine ubungubu umeze neza ubungubu umeze neza mu rukundo meze neza kare ndashima imana yeshya kudakumbwira ngo nize ngo nta ngo sinzatume yicuza ntabwo uzicuza afite impungenge ni oya ni umuntu wese yagira impungenge nanjye nazigira ariko ni imana byose bidufashamo gukunda na distance biroroha ari muri Zambia uri Kigali oya ntabwo byoroshye ariko ameze ukuntu ameze hari abashuti bange yagiraga bambwira ati nuzajya uri gusenga uzajya usengera umuntu muzabana urumva nanjye nkunda gusenga ariko ibyo bintu ntabwo najyaga mbisengera numvaga atari icyo gihe nkavuga nzambisengera ariko byabiciyemo nko gukunda uba wishaka akavuga ati mana ndagusabye nyine kwa kundi uvuga ati boyfriend nashaka mwami ndagusabye azaza ameze nka gutya kagacamo avuga ati azaze atari mu Rwanda urumva ati se kubera iki atari kukidakunda abantu bari mu Rwanda avuga ati ntabwo ngewe umwanya wanjye mbona ntabwo nize neza ko nazayamubonera umwanya uhagije watuma tudashwana na buri munsi urumva rero Imana igiye ku narabisengeye ariko niba banza hari ibintu byinshi afite namukundiye bisa nk'aho ari Imana yasubizaga amasengesho rero nicyo kintu ukuntu ameze
don ntagari cyane urumva kuko icyo wasengeraga cyane ku boyfriend upfa mwakundana Abedi ni umukristo urumva arasenga eh arasenga kabisa ayubaha imana cyane ajya nanyibutsa kwa gatandatu byuka ndu mudventiste tibyuka uje gusenga urumva eh icyo ni kimwe eh umuhungu tari umusinzi ntago nkunda umusinzi nta nzoga nkwa urumva nabyo birahagije ikindi nkunda umuhungu uri responsable kabisa akaba yavuga ati fashi decision niyi azi gukora azi kwishakishiriza ibyo biba bihagije andi ku myaka yarabifite kabisa